Major General Fred Gisa Rwigema yubashywe nk'imwe mu ntwari zikomeye z'u Rwanda, umubiri we uruhukiye mu irimbi ry'intwari Remera mu mujyi wa Kigali. Fred Gisa Rwigema yavutse kwa 10 Mata 1957, yashakanye na Jeannette Urujeni, basezerana kwa 20 Kamena mu 1987, babyaranye abana babiri aribo Eric Gisa Rwigema na Teta Gisa Rwigema. Fred Gisa Rwigema yatabarutse kuwa kabiri ukwakira mu 1990, yatabarukiye Kagitumba mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba, yaguye ku rugamba amaze gutangiza intambara yo kubohora u Rwanda. Fred Gisa Rwigema yapfuye afite abana babiri, dore ko yatabarutse amaze imyaka 3 gusa ashakanye n'umugore we. Abana be basigiranye na mama wabo Jeannette Urujeni. Uyu mubyeyi yareze neza aba bana yasigiwe n'umugabo we, barakura bariga baraminuza bavamo abagore n'abagabo. Muri iki kiganiro cya none tugiye kuganira kuri aba bana babiri ba Fred Gisa Rwigema, duhereye kuri Teta Gisa Rwigema. Nk'uko twavuze ko mama wabo Jeannette Rwigema yabareze neza bagakura kaminuza kuva mu 2009 kugeza mu 2014. Teta Gisa Rwigema yaminurije muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Kent State University, yize ibijyanye na politiki. Nyuma y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza, Teta yize icyiciro cya gatatu cya kaminuza Master's Degree hagati y'umwaka wa 2016 na 2017, yiga International Public Relations and Global Communication muri kaminuza ya Cardiff mu Bwongereza, imwe muri kaminuza zikomeye mu Bwongereza. Mu mirimo yakoze hariyo yakoreye mu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku baturage mu Rwanda, United Nations Population Fund. Hanyuma mu 2018 yakoraga muri MINAFET, aho yari umwe mu bayobozi bakuru mu gashami ka Afurika yunze ubumwe. Mu mwaka wa 2021, Teta yashakanye na Marvin Manzi, umuhungu wa Ruika Manzi, nyiri Radio Flash. N'ibirori byo kubashyingira byabaye tariki ya 6 Ugushyingo 2021, aho byitabiriwe n'abantu benshi barimo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Uyu Marvin Manzi bashakanye nyuma yo kumara imyaka 18 bakundana, dore ko bamenyanye bakiri abana. Uyu Marvin Manzi ni inzobere mu ikoranabuhanga mu bijyanye no kubaka gahunda za mudasobwa. Mu mwaka wa 2021 nawe yashatsemo yanubatse application yise Momodi, ikaba ari code ya Mobile Money ikoreshwa muri telefone za iPhone mu kwinda guhererekanya amafaranga mu ntoki. Akaba kandi yarakoraga muri Volkswagen. Nyuma y'amezi 6 yubatse urugo, inama y'abaministiri yateranye tariki ya 13 Gicurasi 2022, yagize Teta Gisa Rwigema umuyobozi mukuru w'ishami rya Afurika yunze ubumwe, Director of African Union Unity muri Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane MINAFET. Iyi ministeri kandi yarasanzwe ayikoramo guhera mu 2018. Mu bantu Teta Gisa Rwigema ashimira barimo musaza we Eric Gisa Rwigema, agiranya nka data we kuko yamureze akamubera umuvandimwe n'umubyeyi, by'umwihariko igihe bigaga hanze y'igihugu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo Teta yamusangagayo bakiga hamwe. Eric Gisa Rwigema we ntabwo yakunze kuba mu Rwanda. Uganda yagishyirwa mu majwi cyane yo kuba Eric Gisa Rwigema adataha mu Rwanda. Mu bukwe bwa Teta bwahurije hamwe inshuti n'abagize umuryango wa Fred Gisa Rwigema, ntibwigeze bugaragaramo Eric Gisa Rwigema, imfura ya Fred Gisa Rwigema. Kuba ataragaragaye muri ubu bukwe byanagarutswe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, wasabye mushiki we n'umubyeyi we kumubwira ko akwiriye gutaha akaba mu gihugu se n'abandi baharaniye gutahukamo. Yagize ati, "Teta ndagutuma, ndi butume Jeannette ndetse ndi butume na nyogokuru. Hano ntabwo nabonye umuhungu wa Gisa, ngira ngo ntabwo yashoboye gutaha ubukwe, mumumbwirire ko yari akwiye kuba hano. Akwiye kuba ari mu gihugu se n'abandi twese twaharaniye tukaba twarabibonye. Mumumpere ubutumwa, sinshaka ko umuhungu wa Fred yaba hanze cyangwa yaba impunzi." Mu ntangiriro z'impeshyi ya 2022 hari amakuru yavuzwe ko Eric Gisa Rwigema yari mu Rwanda, hari nyuma gato y'urugendo General Mpozi Kaine Rugaba umuhungu wa Museveni yagiriye mu Rwanda. Teta Gisa Rwigema na Eric Gisa Rwigema nibo bana ba Fred Gisa Rwigema n'umufasha we Jeannette Rwigema. Ubusanzwe Fred Gisa Rwigema yavutse tariki ya 10 Mata 1957, avukira ahoze ari Prefegitura ya Gitarama mu majyepfo y'u Rwanda.
uwo ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyamiyaga yabyawe na Anastase Kimonyo na Gatarina Mukandirimo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu we n'ababyeyi be bahungiye muri Uganda bajya mu nkambi ya Nshungerezi mu karere ka Ankole nyuma y'ubugizi bwa nabi no kumenesha Abatutsi nk'igice kimwe cy'Abanyarwanda mu cy'ubutegetsi bw'icyo gihe bw'isi impinduramatwara yo muri 59 yabanjirijwe n'urupfu rw'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa n'ihirikwa ry'ingoma ya murumuna we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Fred Gisa Rwigema amaze kurangiza amashuri yisumbuye muri Uganda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu yagiye muri Tanzania yinjira mu barwanyi bitwaga Front for National Salvation FNASA inyeshyamba zari ziyobowe na Yoweri Kaguta Museveni. Mu mpera z'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu Rwigema yafashe inzira yerekeza muri Mozambique yinjira mu barwanyi ba Frelimo inyeshyamba zaharanaga kuvana Mozambique mu maboko y'abakoloni b'abanyaportugal. Mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda Rwigema yinjiye mu barwanyi ba Uganda National Liberation Army bafatanya n'ingabo za Tanzania gufata Kampala bayiri ku butegetsi bwa Idi Amin Dada wahise ahunga igihugu muri Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda. Rwigema yaje kwifatanya n'abarwanyi ba Museveni National Resistance Army NRA barwanaga mu buryo bwa kinyeshyamba bitaga Uganda Bush War bwari bugamije guhiri ku butegetsi bwa Milton Obote. Icyo gihe nibwo Rwigema yarwanye bwa mbere ari kumwe n'abaje kuba abasirikare bakuru muri RPF Inkotanyi barimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, James Kabarebe n'abandi baje gufatanya ku rugamba rwo kubohora u Rwanda no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane hashize imyaka ine Rwigema atabarutse. Nyuma y'uko igisirikare cya NRA gifashe ubutegetsi muri Uganda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu Rwigema yagizwe minisitiri wungirije w'ingabo akomeza kugaragara mu bikorwa byo guhagarika burundu abarwanyi ba leta yatsinzwe bari bagihanyanyaza mu majyaruguru ya Uganda. Fred Gisa Rwigema ni umwe mu barwanyi makumyabiri na barindwi bari bayobowe na Museveni wagiye mu ishyamba mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na rimwe gutangiza urugamba rwo kurwanya Milton Obote n'ishyaka rya Uganda People's Congress bashinjwaga kwiba amatora mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani bagatsinda Democratic Party byariyobowe na Paul Kawanga Semwogere na Uganda Patriotic Movement byariyobowe na Yoweri Kaguta Museveni. Mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu Fred Gisa Rwigema yaramaze kuba umwe mu bayobozi bakomeye mu gisirikare ndetse igihe ingabo za National Resistance Army za Museveni zari zimaze guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote. Fred Rwigema yari umwe muri batatu bari abayobozi b'inyeshyamba bashyizwe ku buyobozi bukuru bwa NRA. Icyo gihe nibwo Fred Rwigema yambitswe ipeti rya Majoro Jenerali aryambikirwa rimwe n'umuvandimwe wa Museveni Salim Saleh na Erito Mwine mu gihe Museveni we yahawe ipeti rya Lieutenant General. Fred Rwigema yamenyekanye cyane nk'umuyobozi mu gisirikare wakundwaga cyane nawe yarakuriye by'umwihariko icyubahiro cye nk'umurwanyi wo mu rwego rwo hejuru agikesha kuba mu ntambara yarwanye nta bya by'ubugizi bwa nabi yigeze abarizwamo mu rugamba rwo kurwanya burundu Milton Obote mu bice by'amajyaruguru n'uburasirazuba bw'amajyaruguru ya Uganda. Mu buzima bwa Rwigema yanakundaga kano umupira w'amaguru akaba yari umufana w'ikipe ya Villa yo muri Uganda abatajya agasiba kujya kuyireba kuri stade ya Nak video igihe cyose yabaga ari Kampala. Tariki ya mbere ukwakira mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda Rwigema niwe ari ku ruhembe rw'urugamba rwo kubohora u Rwanda ayoboye abasirikare b'inkotanyi bateye baje kubohora u Rwanda ariko bukeye bwaho nibwo yatabarutse nyuma yo kurasirwa ku rugamba afite imyaka mirongo itatu n'itatu atabaruka asize umugore n'abana babiri.